ndakumva rwose ndakumva 5%. Okay, urakoze cyane rero tuyishimiye kuba turi kumwe muri iyi gahunda yo kuri wa gatandatu. Abanyarwanda bamaze kumenya ntabwo bongera kwivuga kuko barivuze ubushize bihagije. Ndumva ikintu nibuka nuko abanyarwanda bambwiye bati uzamutugarure kuko uriya musaza afite ibintu by'inararibonye kuko kandi turacyakeneye abantu banyuze muri ziriya za gahunda. Hariho abantu bamwe badashaka kuza kuvuga ugasanga baradukwepana ibintu kandi icyo gihe twari tugezemo wamugani hano umenya umunsi we w'ejo abasaza baraducikana ibintu hari abajya hariya hanze ntibavuge nta kintu bidutwaye tugomba kugana experience twagiye mu Rwanda. Naho ngushimiye bwana Celestin kuba muri weekend wigomwe rwose ukabuje kugira ngo twongere duhure kuri radio Urumuri tuganire. Reka rero tujye ku gice cya mbere cyerekeye nyine iyi nkuru kuko naboze nyura mu binyamakuru bimwe na bimwe n'inkuru n'ibinyamakuru bivuga muri Kigali hariya baravuga ko Ingabire yashinze ishyaka kandi ko kubirumvikana ni inkuru ishyushye kumva ko perezida wa FDU noneho yayisezeyemo agashinga irindi shyaka. Uruhande rumwe n'uburenganzira bwe, urundi ruhande ntibabuza abavuga kuvuga. Iyo numva ntawa bitinda ariko bimeze. Ubwo rero turazarenda kubiganiraho. Reka abadukurikiye batabonye umwanya wo kumva ibyo yavutangaje arishinga, reka mbaha agace gatoya k'ibyo yavuze ku byerekeye yasubiza umunyamakuru w'ijwi rya Amerika amubwira n'impamvu. Ndagira ngo twese turumviraho impamvu yatumye ashinga ishyaka. Reka tumwumve. Umurinzi Dalfa ni ishyaka rishya haranira imiboro myiza n'ubwisanzure kuri bose mu Rwanda. Mu mvugo z'amahanga ni development and liberty for all. Mu magambo y'impine ni Dalfa, izina ry'ikinyarwanda ni umurinzi. Umurinzi ni ishyaka ry'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bishyize hamwe mu guharanira no gushimangira amahame ya demokarasi, ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo, kugira igihugu kigendera ku mategeko, umutekano kuri bose, iterambere rihamye rishingiye mu ngeri zose z'abanyarwanda. Uyu munsi abanyarwanda baribaza ati iryo shyaka umurinzi Dalfa rituzaniye iki? Tuje gushimangira amahame ya demokarasi, tuje guharanira kubaka ubutegetsi bushingiye ku kubahiriza amategeko, gutanga ubutabera bunogeye kuri bose, ndetse ubutegetsi nyubahirizategeko bukigenga bukagisha inama abagenerwabikorwa ari nabo bakwiye gufata iya mbere mu iterambere ryabo, kuko amajyambere ari ishingiro rya byose kuri bose. Umurinzi Dalfa uje guhamya ko umutekano ari ngombwa kuri buri wese, cyane cyane wifuza kuyobora igihugu. Uje kugaragariza abanyarwanda n'amahanga ko dufite ineza y'abanyarwanda bose mu gihugu cyacu. Iki turaje ishinga abagize iri shyaka ni ugukorera hamwe. Abanyarwanda tuguzuzanya, buri wese agahabwa ubwisanzure mu bitekerezo bye adashingiye ku nkomoko, imyemerere, ishyaka rya politiki aturukamo, bityo buri wese akagira uruhare mu bikorwa byamuteza imbere n'ibiteza imbere igihugu cyacu. Turi abarinzi b'ibyiza b'igihugu cy'u Rwanda, u Rwanda rwa twese. Victoire Ingabire mumaze mbere yuko twumva ibibazo umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Venuste Nshimiyimana agiye kumubaza, twumvise uko ishyaka ryitwa mu mpine z'icyongereza ni Dalfa, Development and Liberty for All, ni ukuvuga amajyambere n'ubwisanzure kuri bose, ariko mu kinyarwanda Madame Ingabire yahise nko kuryita umurinzi. Arabisobanuye, mwumvise ko abihera ku bintu bibiri: iterambere kuri bose, hanyuma ubwisanzure. Ngira ngo ntabwo nasubiramo uko yabivuze ko yabyivugiye. Reka twumve noneho ibibazo
uyu munyamakuru amubaza kuko birasa nk'ibibazo natwe twari kumubaza ariko arabimutubariza twumve n'ukuntu abisubiza. Shinga ishyaka rishya rero iryo shyaka rije rite? Murakoze kumpa ijambo kugira ngo ngeze ku bateze amatwi radiyo Ijwi rya Amerika impinduka yo mu buzima bwanjye ya politiki uko umaze kubivuga. Nari maze imyaka 13 narashinga ishyaka kandi nariyobora mfatanyije n'abandi barwanashyaka ba FDU inkingi. Maze imyaka make ndabanujije imyaka 10 ngeze mu Rwanda. Nari nazanywe no gushinga ishyaka rya FDU inkingi mu gihugu ariko twagiye duhura n'ingorane nyinshi. Hanyuma muri izo ngorane harimo no kuba narafunzwe ariko nafungurwa sinshobora kuba nasohoka ngo nshobore guhura n'abarwanashyaka bo hanze. N'igihe nari mfunzwe habayeho gushyiraho inzego z'ishyaka ari mu gihugu ari hanze kandi tudashobora guhura ngo tube twaganira uburyo twateza imbere ishyaka. Hanyuma rero maze kuganira n'abarwanashyaka bo hanze n'abarwanashyaka bo mu gihugu mfata icyemezo cyo kuva muri FDU inkingi no ku buyobozi bwaryo twumvikana n'abashaka bo mu gihugu ko turi mu gihugu ishyaka rirakorera mu gihugu ibyo twakora ishyaka bijyanye mu by'ukuri n'aho ibibazo by'igihugu bigeze kandi ishyaka rigendera ku mahame ku mategeko agenga amashyaka mu gihugu. None se ayo mahame mashya y'iryo shyaka nayahe? Amahame mashya y'iryo shyaka navuga ko mu by'ukuri ashingiye ku bintu bibiri by'ingenzi. Ni ibintu twahisemo tumaze kwitegereza aho igihugu cyacu kigeze n'ibibazo bikomeye igihugu cyacu gikomeza guhura nabyo. Amahame rero ashingiye ku bintu bibiri nk'uko nari maze kubivuga. Ni iterambere kuri bose. Uyu munsi bavuga iterambere mu Rwanda ariko ugasanga bigarukira muri Kigali no ku bantu bakeya. Icya kabiri gikomeje kuba ingume mu gihugu cyacu n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo bya muri politike mu buzima busanzwe bw'igihugu kuko n'ubwo iryo terambere kuba dusanga rigarukira ahantu hamwe gusa ritajya no ku bantu bose nuko abagenerwa bikorwa ari ubatura Rwanda nta jambo bafite mu bibakorerwa. Niyo mpamvu rero tuvuze tuti dushyiraho ishyaka rigaragaza ibyo bibazo bikomeje kuba ingutu mu gihugu cyacu kandi twebwe dusanga ibyo bibazo bishobora gukemuka kuko twebwe twemera ko nta terambere rirambye ryashoboka nta demokarasi kimwe nuko nta demokarasi ishobora kubaho nta terambere rihari. Ibyo bintu bibiri tugasanga twabyuzuzanya ari nabyo twebwe ishyaka ryacu rishaka gushyiraho imbaraga kugira ngo rero ryashobora kubigeza ku gihugu cyacu no ku baturarwanda. Mukanya wavugaga yuko umaze imyaka 10 ugeze mu Rwanda kandi wahageze uhagarariye ishyaka rya FDU inkingi umaze imyaka 13 ushinze. None niba warasabye mbere yuko ishyaka ryawe rikorera mu Rwanda ntubihabwe niki kikubwira ko none umutumirwa hagomba kuba hari ibintu birimo gusakuza yenda ushyire kuri mute kuri ukande kuri ako kantu kazimya kameze nka mikoro ugakandeho urabuzimije ntabwo twongera kumva yabituruka aho hakurya kuko birinjira muri hano muntu ya reka dukomeze neho ubu ngubu uzemererwa gukora. Nkunze kubwira abantu no kuvuga kenshi ke urugamba rwa demokarasi ni inzira ndende ntabwo ari ibintu uvuga uyu munsi ngo berehita biba. Ntabwo rero kuba dushinze ishyaka rimwe dufatanyije n'abanyarwanda bari mu gihugu twavuga ngo ejo baraba baryanditse ariko ibyo ntibinatubuza gukomeza umugambi wacu wo gukomeza guharanira ku igihugu cyacu cy'u Rwanda kiba igihugu kigendera ku mategeko kigashimangira amahame ya demokarasi. Ishyaka FDU inkingi wayoboraga ryari mu mpuzamashyaka yitwa P5. Ubu rero ni ukuvuga yuko witandukanije na P5 iryo shyaka ryawe rishya ntabwo rizongera kwifatanya nabo. Nibyo nk'uko nabivuze ishyaka dushinze hano imbere mu gihugu ni ishyaka rigiye kugendera ku mahame no ku mategeko agenga amashyaka hano mu gihugu. Amashyaka agize P5 amenshi akorera hanze ntabwo byashoboka kubahiriza amategeko agenga imitwe ya politiki hano mu Rwanda. Urumva rero ko byagorora nabyo navuga ko ari ikibazo ko wakora ishyaka ridashobora kubahiriza amategeko ari mu gihugu. Victoire Ingabire umukuru w'ishyaka riharanira iterambere n'ubwisanzure kuri bose mu Rwanda ndagushimiye cyane kuba waje kwijwi ry'Amerika.
murakoze namwe kuba muhampaye ijambo ndabashimiye. murabumvise rero mwumvise ibisubizo atanze. Reka no kwizi mu magambo mbaze umutumirwa wanjye bwana Celestin Nsengiyumva. Umvise ibyo Ingabire avuze, impamvu yahereye kugira abiriye, mbese yashingiye ishyaka FDU akanayobora imyaka 13 irashize. Yavuze igihe amaze avuze mu Rwanda imyaka 10 irashize, akaba noneho asanga agomba kugira ishyaka rikorera mu Rwanda, rikorana n'abanyarwanda imbere mu gihugu, rifite intego amahame mashya ariyo iterambere kuri bose, kuko abona ko iterambere ngo rigarukira kuri Kigali gusa no ku bantu bakeya, ariko noneho iyo terambere kugira ngo rigerweho bikatuka ku bwisanzure abagenerwa bikorwa bakagiramo ijambo. Umunyamakuru yamaza niba nubwo avuye muri FDU kaba yari iri muri P5, ubwo nawe nyine nta nagihuye na P5, ahita amubwira ko ari byo agiye gukurikira amahame amategeko agenga amashyaka akorera mu Rwanda. Ngibyo muri make uko Madame Victoire Ingabire abishubije. Ndagira ngo rero bwana Cecile turi kumwe, nta kibazo gihambaye mfite cyo kuvuga ngo usubize iki ngiki. Urabyumva ute? Wamaze kubyumva ni ikihe kintu byahamagaye mu mutwe wawe? Wumvise bimeze gute? Kuko mu by'ukuri ni ikoni rya politiki ahangaha tubyemeranyeho. Urabyumva ute bwana Celestin? Ubanza uri kuri mute ukande niba wakajimije. uranyumva? Ubu ndakumva, uzaje bakingura. Okay. Biriya bintu byaraye bibaye, hari abenshi bayifashe nk'inkuru y'incamugongo, kubera ko byerekana neza ko Ingabire erakapitule. Uvuge cyane wegere mikoro, kuko iyo ari muri Skype bigira tendance yo kuganura volume. Uvuge cyane. Donc ubona ko iriya shyaka rishya Ingabire yashinze rirekana ko nyine yemeye kujya ku murongo erakapitule. Aba ishyaka rye n'irishya ntabwo twamenya muri uyu munsi yararivutse, ntukamenya abayoboke baryo. Icyo tuzi ni uko abayoboke ba FDU ntabwo ari abayoboke b'umurinzi. Urabihera kuki? Ndabihera kuko nyine umurinzi ari ishyaka rishya ritandukanye na FDU. Rifite amatwara yayo, rifite separate ingingo zigenga tandukanye n'iza FDU. Ariko se bwana Celestin, hari ubwo yenda mbere yo kurishinga yaba baje ati tuhindure aho kukumira muri FDU turyite umurinzi, yenda akagumana abarwanashyaka bamwe? Oya, nasomye itangazo ry'abahunga. Bahunga yavuze ko Ingabire yafashe kiriya cyemezo ngo yabitekerejeho igihe kirekire. Ntabwo bivuga ko consultation bagiranye, ntabwo umurinzi wagiyeho, kubera ko yagiye inama n'abayobozi bandi ba FDU. Ariko aha hari ikibazo, kuko FDU nk'uko tubizi ifite igice kiri mu Rwanda n'igice kiri mu mahanga. Bahunga ari mu mahanga, n'abandi bayokeye birumvikana ba FDU bari mu mahanga. Ariko se yenda ntitwavuga ko tugenekereza tutari sure, ntitwavuga ko abari mu Rwanda ba FDU aribo yahereyeho? Ntabwo ntitwabimenye. Icyo tuzi ni uko FDU yo mu Rwanda yamaze gutanga ibitambo byinshi, ibitambo bya demokarasi. Rwose hari abantu bayo benshi
bishwe yego kubera ko bari abarwanashyaka ba FDU. Uzi ko mu bishwe harimo wari visi perezida wa mbere yitwa Twagimana. ngo baramugaburiye ingona ko wabona. Visi perezida wa kabiri rero nibahunga niwe ubungubu wafashe ubuyobozi bwa FDU par intérim. Nukuvuga mu gihe hatarajyaho ubuyobozi buhamye, ubuyobozi bushyizweho n'inzego zishinzwe. FDU yemeye demission y'Ingabire. Nukuvuga ko Ingabire yitandukanyije na FDU ku mugaragaro kwitwe ubungubu ari umuyobozi w'ishyaka rindi gitandukanye na FDU. Yego, icyo kibazo yenda two kugitindaho tuzagenda tubimenya uko iminsi igenda yicuma. Noneho ikibazo ni ukumenya ubwo yashinze ishyaka rishyashya mu Rwanda, abayoboke ba FDU batanze ibitambo nk'uko babivugaga kandi twese turabizi. Babyumva bate? Ese hari amakuru yaba yamenyekanye ko hari icyo byaba babivuzeho bayenda bamwe na bamwe, cyangwa se abantu baracyategereje? Ndumva umuntu ni ugutegereza ko bagira icyo babivugaho, kuko biriya bitambo se ntabwo ari ibitambo by'umurinzi, ni ibitambo bya FDU. Ubwo rero habaho igihe kugira ngo turebe icyo bazabivugaho. Baba bazemera kujya mu murinzi cyangwa yaba bazashaka gukomeza kurwanya ishyaka muri FDU, kuko FDU ni ishyaka rikomeye. Hano hanze aho turi tuzi ko ari ishyaka rikomeye, bafite na radiyo yabo, iya radiyo ugezwaho na Nsabimana inkingi, radiyo inkingi, bafite meme n'ukuntu bakora ibintu byitwa lobbying, bafite diplomasi très rigoureuse, babonana n'amashyaka yandi yo hanze akomeye cyane cyane i Burayi. Umurinzi ntabwo uzashobora iriya lobbying yakorwaga na FDU, kuko umurinzi nyine uri mu Rwanda, ukurikiza amategeko yo mu Rwanda. Ntabwo amategeko yo mu Rwanda twemerera amashyaka kugirana umubano n'amashyaka yo hanze. Oya, nibyo ntabwo bemerewe, kuko byose kigiye gukorwa kigomba kunyura muri forum. Iyo uramutse barakwemeye ukandikwa, ntabwo rero forum wayirenga ngo ujye kuvugana n'amashyaka yo hanze, ntibishoboka. Ikindi wenda umuntu yavuga nuko wenda buriya regime ya Kagame yaba yemereye Ingabire ko nakora iya capitulation agashinga ishyaka rishya ko byo bazaryemera. Rero kiriya ni igitego cy'umutwe RPF itsinze FDU, niko njye nabivuga. Ingabire akapitula. Ndatekereza ko ibyo uvuga nanjye ndabyemera, ko hariya harimo umupira ukomeye hagati ya FDU n'ishyaka FPR. Ikibazo rero kijyana n'ibyo bintu twemeranywaho ni ukumenya niba kuryemera kondisiyo bazamuha, kuko ibyo byose bazamuha kondisiyo. Ntabwo bazavuga ngo yego bitandukanye na FDU ariko turakwemeye noneho tubise tukwandika bizaje. Uratekereza ko byagenda gutebwa na Celestin? Buriya abacurabwenge ba RPF barangije kumwandikira za statut. Za statut barazanditse zirahari, bazazimuha abanyangaha nabukisha buke twumve kwishaka bagende. Bivuga ko mu matora cyangwa nuko no perezida ashobora kubigenza, ushobora kujya kumva ukumva Ingabire noneho nawe yemerewe kujya muri assemblée, muri parlement, muri parliament, nk'uko uyu nguyu wa Green Party arimo ari we wenyine. Ni wenyine udashobora kugira icyo ahindura ku byemezo byafatwa n'ubwiganze bwa RPF muri assemblée. Yego, niyo role Ingabire agiye kujya juwa role yo gusakuza gusa. Ashobora kuba yahindura.
ariko rero wabyumva nyine amazi y'imyaka yose mu myura arengana ugiye kera ruhinyuza intwari ndumva nabyumva rwose ariko rero nyine ntabwo byatuza kumva neza ko c'est une capitulation en bonne forme yani abantu bita ko ari reddition sans condition. Ok, reddition sans condition. Reka rero turebe mu by'ukuri yenda turebe n'umwanya cyangwa se uko yaramerewe ari hariya mu by'ukuri urabona nk'iyo bavuga ko sininjira mu mashyaka yenda muri rusange ariko hari ibyo tuzi connaissance générale ku mashyaka dufite twumva turi iruhande rwacu baravuga ati P5 Kagame arayirega ko ifite ingabo noneho FDU ikaba muri P5 ni ukuvuga ko nayo abantu babigize babihimye kugira ngo byumvikane bifashe na FPR baravuga tugo na FD nayo ifite ingabo niyo FD avuga ko idafite ingabo biraruje gusobanura ko yo ifite igice mbese byasaba ko yerekana uko P5 ikora kugira ngo yerekane ko nubwo ishyaka ryari muri P5 rifite ubundi bwigenge rifite ariko ibyo leta ya Kagame na FPR niyo bashaka kubireba kuko icyo bashaka ni ikintu cyose cyabirandura FDU urareba ugasanga Ingabire aho yarari nawe yarahagaze nabi ntabwo ko ari perezida wa FDU kandi ngo mbwire ko P5 ifite ingabo zirimo gutera u Rwanda ajye hariya bihakane atabyerekana ndatekereza ko nawe waruhije bwana Celestine kubasobanura ariko rero Ingabire baramubeshyera P5 ntanga bifite P5 ntabwo yigeze yemera ko ifite ingabo ni ingabo Kagame abitirira. Okay, ariko tubona iziburana hariya bavuga ko ari za P5 zashyizweho n'umuyobozi wa P5 uri muri P5 ni abantu baba bayabyura ariko kubera ko reka twumvikane umuntu witwa Kayumba ni general dako yahoze ari general mu ngabo z'u Rwanda amapete yose barayahunguye ko bashatse no kumwica ubu tuvugana Kayumba ari sous la protection de la police sud-africaine umuntu ukikiwe n'abapolisi dans notre pays ashobora gushyiraho ingabo ibyo simbizi kuko barakubwira bati abantu bakora mu mashyamba ntibamenye uko bakora kuko mu mashyamba nta mategeko ahari baba bafite ngo n'amayeri menshi ibyo byose biriya bakubwira ko ari ingabo za Kayumba nta ko bitasohoka Kayumba ari nk'imfungwa ya Afrique du Sud Afrika du Sud imufata como yakoresha muri relation zabo Afrique du Sud n'ibihugu by'ibihanage yifuza ko Kayumba yahindutse umutwe muri Rwanda byayivuga ko hari amabanga agiye kujya ku Karubanda urukundo Kayumba rero nta ngabo ashobora kugira nta muntu wagira ingabo adakomunika nazo Kayumba ntashobora gukomunika n'ingabo nta nubwo ashobora gukomunika diploma kubera ko ile pour des raisons de sécurité zumvikana ko uzi ko bashatse kumwicisha zingahe zirenze imyaka ubu umuntu uri en résidence presque surveillé pour sa sécurité les Sud-Africains va contrôler tous ces mouvements et toutes ces visites et toutes ces communications umuntu umeze atyo yatira ingabo ariko ashobora kubikoresha abamwungirije ku buryo bwa ni nacyo gituma nyine tuza kumva mu Kagame avuga ko biriya byo kuneka ari guilty ni ukuvuga ko aneka akurikira ibikorwa hirya no hino kugira ngo amenye abamurwanya ku buryo babikoramo mama ikindi nakubwira ku byerekeye uburebure bwa Kagame hari mu banetse hari ibintu bita la désinformation turaza kubigarukaho reka tubaye dukonoze iki cyangwa banze utange icyo kintu ngo turasagaruka kuri iki cya Ingabire dukomerezeho banze utubwiye desinformation ni ukuha umwanzi amakuru atariyo ariko bagomba kuba kugira ngo yibaze ko ariyo urumva explicit maze kuri kaya Kagame na ziriya za virusi watubwira iki ndagira ngo ubanze wumve desinformation kivuga ndashaka kuguha urugero par exemple igihe bari bakiri ku murindi
umurindi wa Byumba yego Nizinda amaze kugerayo niwe wabakoreye iyo serivisi ya desinformation yo kujya atanga amakuru kugira ngo amakuru agere kwa Perezida Moi no kwa Perezida Mobutu kubera ko bari bazi ko amakuru ageze hari ahantu agomba guhita agera i Kigali agera kuri Perezida Habyarimana noneho bakohereza amakuru atariyo hanyuma amakuru agahita bareperikite i Kigali Habyarimana akizera amakuru atariyo wadufasha nk'urugero rumwe bwana Nsengiyumva kubera ko amakuru yabaga aturutse ahantu hizewe duhe urugero dufashe nk'urugero rumwe kugira ngo abantu tubyibuka turebe rwose twibukiranye ingero ni nyinshi neza ngo icyo nakubwira ni uko par exemple iriya some Perezida Habyarimana yavuyemo hari habaye desinformation yavugaga ko atanta izabera Dar es Salaam bituma Mobutu atajyayo na Moi atajyayo ntabwo bagiyeho koko Mobutu ariko mwe baje kubidiskita na Habyarimana amubwira ati nitwari tukwiye kujyaho twembi urumva donc la desinformation yavugaga ko muri iriya some haza kuba une explosion cyangwa une attaque bituma bari ajyayo kubera ko batagiyeyo rero bariya bo ku murindi babonye avantage puisque Museveni ariwe wagiyeyo mu baperezida bo hanze Museveni yagiye ari butinze inama ntabwo yashobora kubitinza baba mutu na Moi bahari kugira ngo iriya atanta ize gushoboka kubera ko indege yagomba kwateresa nijoro ikaba ariho iraswa indege yagomba kugera i Kigali nijoro kugira ngo iraswe kugira ngo n'abagomba kuyirasa hatagira umuntu wabona donc bagomba guprofita kwitwikiriza ibyo rero nibyo desinformation nibyo Kagame arimo nibyo abanyakigali barimo bavuga ko ngo bugarijwe n'ingabo za P5 ntanga bifite ariko ntabwo wabivuga kuko wowe ntabwo uri muri P5 se ahubwo Sizano observateur nukugira wenda niba ari ikibizo bitubwiye kuko twe turi abaturage tuba kuri radio Urumuri tuba tubariza abaturage bakatwereka ingabo ziburana noneho tugashyiraho igice cyacu cyo gusesengura ariko iyo tubonye za information nayo biradufasha kuko bituma dusesengura neza kurushaho uzi ko muri P5 harimo People's Congress People's Congress yari yarashyizweho na Professor Kimenyi yego Kimenyi yari umuturabwenge wo hejuru urwego rwo hejuru wa RPF ukuntu Kimenyi Professor Kimenyi banza arabavuga ukuntu yapfuye bakubwira ukuntu yapfuye ibintu biteye inkeke donc iya People's Congress ni parti y'abatutsi b'abacikacumu ntabwo rero abacikacumu bajya bagira ingabo zo gutera bene wabo bari mu Rwanda urumva isano y'epfo dusanzwe abandi barimo nyine niba ari ba FDU nabo uzi ko nta icyo bafite n'iriya radio n'Ingabire bari bafite Kigali no Ingabire bakaba bamuze iyindi ni parti ya Mushayidi Mushayidi ntabwo yashyiraho ingabo zo kuza gutera ahantu afungiye urumva ko donc iriya ni desinformation y'abanyakigali ntabwo sanapfa beaucoup de temps ibitero byo mu Minembwe bavuga ko ngo hari ingabo za Kayumba en fait abanyekongo bo ubwabo bavuga ko hari ingabo zishyigikiwe na Kigali ariko arizo zirwana mu Minembwe ubu ngubu mu Minembwe hari abaturage benshi baguye mu byabo abatutsi bo mu Minembwe
bahunze uturere twabo rwose uturere twabo ntabwo ari ingabo za Kayumba zajya kubadefanda umwe umva reka yenda ingingo tuyifungira kuko ntabwo twakwinjira muri za detaye harimo ibintu byinshi yenda yego dufite uburenganzira bwo gukora analize ariko yenda reka tugarukire kuri Ingabire noneho reka tugaruke ku Ingabire turebe tumureba ari hari i Kigali amaze gushyiraho ririya shyaka ese abanyarwanda bandi muri rusange uratekereza ko babyakira bate abanyarwanda uko babyakira nyine ngo tuzabyumva nyuma icyo nakubwira ni uko gushyiraho irindi shyaka akava muri FDU nyine irabandona ishyaka yakoreye iriya myaka yose yafungiwe ntabwo ari ibintu by'uno nk'uko era été victime de pression irrésistible agomba kuba yarabaye soumis à des pressions terribles des menaces probablement kuko nta muntu wapfa kujugunya umwana yabyaye akamurera akamukuza umwana imyaka ingana kuriya Ingabire agomba kuba yahuye n'uva gusenyuka niko umuntu yabikungu naho uko abantu bazabyakira ni ukubitega amaso nibyo rwose reka aho ngaho reka tufungire aha ngaha dufate akaruhuko gatoya dukomeze iyi ndirimbo yawe ubara ijoro igice cyayo cya kabiri turagaruka dufungura ikindi gice ubwo rero niba hari ikindi cyuzuza kongeraho ugishyiraho reka tuba twumve bakomeje kwizera yuko wazagaruka twagutumye w'inshuti utuma abavandimwe none nyuma yaraje dukoranye twese itugezaho inkuru y'ishamugongo abanyine bumva ijoro nimumuhebe nazagaruka barahera none rugira yaramuhamagaye barinini cyane abakuru n'abato baringiye sabonana nawe none ubarijoro ugiye kutaza gakuruka kumva ngo wasize abana bane ahari wowe natuza bonana ubarijoro ni koko inkuru yawe y'abajurire abari kure barabaye impaze baratahuza abaheze mu migi basura ababo bakomeje kwizera ko umunsi umwe uzatwanyira cyangwa se ukaza tukabonana nyamara kandi isi niko bigenda bakomeje kwizera ariko none dore tugiye tutayivuga n'inkuru yawe ubarijoro kugendera n'igiye niyo bose bajya turizera ko tuzabona nubwo tutabashije kubona hasi kiriho tuzabona
Urabehura ijoro kuko turi tuzaha dusabira urabehura ijoro kuko turi tuzaha dusabira urabehura ijoro kuko turi tuzaha dusabira urabehura ijoro kuko turi tuzagusabira urabehura ijoro kuko turi tuzagusabira urabehura ijoro kuko turi tuzagusabira urabehura ijoro kuko turi tuzagusabira. ndahari ndakumva bwana Celestin ahubwo reka batwumva nabo barimo kutwumva reka dukomeze ubu indirimbo igice cya kabiri cy'indirimbo barijoro nacyo kivuyeho ubwo turashaka gukomereza ku gice cya kabiri ku byerekeye ikiganiro cya Perezida Kagame ajyanye n'abanyamakuru nk'uko nabivuze ni ikiganiro kirekire kugishyiramo cyose biraruhije ni ibintu bigoranye kuko muzi hari ibice byinshi umuntu aba adakeneye kutindaho cyane ariko akaba harimo n'ibice umuntu aba akeneye kuvugaho mu byo twavuga nk'ubu ngubu hari ikibazo bamubajije cyerekeye guhindura guverinoma Perezida Kagame yavugaga ko guhindura guverinoma cyane cyane umunyamakuru yaramubwira ati hariho minisiteri yari imaze imyaka ingahe itakiriho minisiteri y'umutekano noneho Kagame aza gusubiza ko guhindura guverinoma hari ikintu bikurikira hari ubwo ugiye ukora ibintu mu kanya gutya ukabona hari ibindi bije mbese igisubizo kimeze nka gutyo biraruhije kuba nabigira ngo bibashyira imbere mu byumve ariko ndabikeka ko abantu benshi bagize igihe cyo kubyumva cyane cyane ko bimwe biri no mu cyongereza birasaba ko twaza kongera gufata igihe cyo guhindura nk'uko najyaga mbikora ugasanga bituma dukora igice gitoya kandi twashaka kubona ingingo nyinshi gusa tuzi neza ko ku kibazo cyo guhindura guverinoma hari ibintu yabivuzeho uko nabyumvise ku giti cyanjye numvise ko guhindura guverinoma ari ibintu we agiye gucya agasimbukira ngo akurikije uko ibintu bimeze ukibaza utari ko abantu ko bagiye gucya guverinoma ikamara igihe kingana gutya ikagera ku ntego ziba zarateganyijwe iyo perezida ageze ijambo rya mbere ku baturage igihugu cye nanjye kuva ku baturarwanda gusa ni ku baturage igihugu cye akavuga ati muri gahunda ya manda yanjye nzakora ibi ngibi noneho agakora ku buryo agumana abaminisitiri bamwe kugira ngo mufashe kurangiza za gahunda rwose cyane cyane ko umuntu aba yizera ko uko umuntu akora muri minisiteri akayitindamo ayiyobora ni nako abona egisperiyanse nini bigutangaza rero ugira gutya ukumva ngo umwe baramuvanye bashyizemo undi umwe bamuvanye bashyizemo undi ejo bundi ukumva baramugaruye nk'uko ejo bundi bagaruye wahoze wigeze kuba minisitiri akajya muri sena akavayo none yagarutse kongera kuba perezida wa sena wibaza ko mu Rwanda ibintu byo guhindura abayobozi ni nka bya byo gucanga amakarita icyo kintu abantu bakaba bakibaza akaba atari ko se bishoboka bite ko igihugu cyatera imbere gishobora kujya imbere gifite ubuyobozi nka buriya buhindagurika uko bushatse ukabona nta kintu bihereyeho nta n'icyo bitanga si amaraso mashyashya bazanye mu ngo ni amaraso mashyashya kubera ko afite experience n'iyi nta bantu bamwe bahora basimburanya umwe bamuvanye hamujyanye hari undi bamuvanye ni nko gucanga amakasi cyangwa kubugusa ubuterura mu cyobo ujyana mu kindi iyo urimo kubugusa ubwana sinzi niba impression ugira yo wumvise ngo bahinduye guverinoma bazanye niyo minisiteri y'umutekano vuba igihe uko bayizanye n'ubu buba bayihaye kuyobora nibyo byatumye abantu batekereza ko bikomeye nanjye sinabyumvise wabyumvise gute
umwanya nakubwiraga ko Perezida Kagame ari ni inzobere ni expert un spécialiste de la désinformation iyo bintu byo guhindura guverinoma abanyamakuru bamubaza yababwiye ibitari bike ibyo yababwiye ntaho bihuriye n'ibyamuteye guhinduranya abantu muri guverinoma icyo nakubwira ni uko dufata urugero rwa generale Patrick Nyamvumba biriya bintu iriya romanima irakwereka ko perezida kubera imyaka amaze mu butegetsi umutekano we warayoyoye guhindura Nyamvumba abanyagitugu iyo bamaze igihe kirekire ku butegetsi Emmanuel bageraho bakumva ko hari abantu basanga bararambiranye bagomba kuba babakuraho kugira ngo bafate uwo mwanya ni muri urwo rwego rero Nyamvumba yavuye muri etamajoro hari imbaraga nyinshi akajya kuba birokrate dans un ministère yaravuyeho ni ikintu cya mbere kandi kirakomeye donc Nyamvumba bamwambuye ubutegetsi bamuha kujya kuba birokrate kujya kuba umuntu utetse muri ministère agomba kubanza dayo kwishakira abakozi n'ibikoresho kuko yari yavuyeho biriya bakoresha ngo nuko hari ibintu bishya byahindutse nta kintu na kimwe cyahindutse uretse ko ku biriya minisiteri yavaho cyahindutse nuko twagiye kumva hari ibitero shumwa byabaye mu Nyungwe cyangwa hariya mu Birunga cyangwa hariya muri za Gisenyi nta kindi kintu cyahindutseho profondément ikintu gihangayikishije perezida nuko amaze igihe kirekire akaba atifuza kuva ku butegetsi kandi akaba atifuza ko hagira umuntu wumva afite imbaraga ziyongera ku cyifuzo cyo kubona avaho kugira ngo hazeho ibindi bishya niko bigenda kuko mu banyagitugu bose nta munyagitugu wifuza ko abantu bamuri hafi hagira ugira imbaraga ushobora gutuma yavaho ni naguha kuri iriya romanima yatushe general Patrick Nyamvumba. urakoze bwana Celestine icyo gitekerezo uvuga nanjye turakisangira rwose ko kuvuga ngo hari ibitero shuma ndetse nabyo tubaza kubigarukaho mu bitero shuma umvise ko yatanze reka dukoreshe ijambo rya yatanze desinformation ntiyavuga ibitero shuma nyabyo byo muri Nyungwe avuga ibitero shuma byahimbwe na leta ye byo mu Kinigi ni igitero yahinze rwose ni igitero ahantu hose yerekanye ko ari igitero mu by'ukuri icyo wavuze uti ni desinformation nibyo koko arimo kurangaza abantu kugira ngo barangamire kiriya kintu kitigeze kibona izina wabonye ko bahambye abantu mu byobo rusange wabonye ko nta murambo berekanye wabonye ko nta muturage baherekanye ko yabuze umuntu we cyangwa se ngo mu by'ukuri ibintu bagize barabumba batereka hariya icyo kintu nicyo rero yanze kuvuga Nyungwe kuko uko byagenda kose agomba kuba haba ari ikintu kandi nabyo yaje kubyemera avuga ati ntabwo naje kurwanya abantu bari kantarange mfite abandwanya binjiye mu gihugu kuvuga ko ari Nyungwe ahubwo niko byumvikana gusa rero icyo uvuze nshaka ko wakongera kutuganirizaho nuko uti iyo umunyagitugu abonye ko hari umuntu wototse ruriya mwanya cyangwa se akeka ko yagira imbaraga zawugira none tujye kuvuga ko Kagame atinya kudeta sinzi ko wabyita kose ati Kagame yanga atinya ikintu cyazamukura ibyo byo ni ukuri icyo cyose yaba kudeta yaba urupfu yaba ubugambanyi urupfu rwo ntazabishobora ariko twumvikane urupfu ntazabishobora atinya ikintu cyazamukuraho kubera ko nk'uko nabikubwiye umutekano we warayoyotse hari abantu bagomba kuba hari ibibazo bambaza buri bisubizo byabo
umutekano warayotse bwana Celestine umutekano warayotse ubu urashaka kuvuga iki abatwumva ntabwo bumva ukuntu umutekano warayotse bareba ukuntu afite abasirikare nka miliyoni bamugenda iruhande yagiye ahantu bambaye kurusha abasirikare b'Abanyamerika abantu batekereza ko ahubwo afite umutekano kurusha abaperezida b'Abanyafurika bose icyo ni ikimenyetso cyerekana ko perezida n'est pas en paix kugira ngo abafite abasirikare bangana kuriya bamugendaho intambara itera muri 90 yego abasirikare bashobora kujya gutangira umwanzi hariya za Kagitumba bari bageze ku bihumbi 3 yego ngo abasirikare bose capable yo kujya ku rugamba bari environ 3000 barangana na brigade ingana n'abarindwi umukuru w'igihugu Yumva rero ivyo nivyo ntabwo bikwereka ko perezida yumva ari ampe yumva hari de menace yumva hari za menace n'icyo gituma bari mbona bari abasirikare bamugendaho n'umujinya mwinshi nakwibutsa ko mu gutuwa yavuye ku butegetsi yari afite division indi division hagati y'ibihumbi 8 n'ibihumbi 10 bamurinda gusa bari division spéciale présidentielle DF yari nuko yanganaga urumva division Kamanyola abandi na kadasuzireza amazone bari bamurinze uriya wo muri Romania Ceausescu nawe yari afite la sécurité donc icyo bikwerekana uko nyine bakomeye bafite imbaraga bafite amasasu n'imbunda ariko birakwereka ko umukuru wabo afite impungenge ku mutekano yego icyo rwose turacyemeranywaho kandi rero ni ukuva kera nyine kubera ko iriya evolution yabo iriya mpinduramatwara ya RPF yaje idafite le principe zihamye zerekana icyo bashakira abaturage hari icyo bari byishakiraga ubwabo bo nta kintu bashakiraga abaturage amahoro bashakiraga abaturage rero evolution yabo uko yaje baje batabyumvikanaho uko bahereye kuri Rwigema umukuru wabo bagenda bica n'abandi bakare n'abandi bose bagiye bakurikiraho bakarigera ejo bundi icyo bivuga ko birimo byototera umukuru w'igihugu mpungenge ubona akora romanima aho kugira ngo abwire abantu cyatumye akora iyo romanima agashaka ibindi ababwira bitagira aho bihuriye nabyo ikindi nakubwira kuri iriya romanima ni romanima cyatushe le ministère des affaires étrangères nashaka ko tuhagera kuko uko tubona uwo wahaye iyi minisiteri ni umuntu utari navuga mu mutima wa FPR nubwo yenda ayirimo ku rundi ruhande yitwa ko ari perezida wa FPR ariko tuzi neza ko byose abikora muri FPR n'umuyoboke wa FPR uruhande rumwe ariko mu by'ukuri akaba atujije ibyangombwa byose si umuntu wavuye muri Uganda ni umuntu wahoze mu Rwanda ni umucikacumu ni ukuvuga ko ibintu byo kugira ngo azayobore iriya minisiteri n'umutima baba bayishakamo bitazamworohera umuntu akibaza rero igituma Kagame yabikoze nabyo tukabigira impungenge mu by'ukuri Kagame iriya minisiteri agomba kuyiyoborera kubera ko ari ugenda akora mu kirere kandi agenda hejuru cyane igenda muri 15,000 mètres 45,000 pieds agenda aho zabonye ibintu urumva umugabo biruta uzi ko ari umuntu wo muri parti yitwa PSD sibyo ni parti ya Gatabazi sinakwiva nk'ibutse ubwo yapfuye n'abamukoreye imfura mbi ndabibazi rwose ndabizi rero kugira ngo uzane biruta hariya kugira ngo ayobore diplomasi ya RPF harimo ikinyoma kiremereye nawe ni desinformation ou bien birutamo RPF wihishe muri PSD cyangwa se bamupfunyikiye amazi agomba akora ibyo bamutegetse
ziko sona jona nawe ni umupsd ule witwa Nduhungirehe yego umuhungu wa Nduhungirehe nyine nawe ni umupsd ukuvuga rero ko hagomba kuba hari umuntu utegeka minisiteri utagaragara ugomba kwapurika diplomasi ya RPF ariko agakoresha imizindaro y'abari yabiruta na Nduhungirehe kandi akabakoresha batayewewe ibyo RPF yakoreye Gatabazi kuko buriya ntabwo bavuga ko babizi barabizi ariko yenda tukiri aho ngaho nagira ngo kuba twumva Biruta we navuga ko muzi kuko twarakoranye imyaka irenga kuri ngahe niba ari 6 hari sinibuka ibyo byose twabanye mu nteko ari perezida nanjye ishinzwe ibyo bya protocole ni umuntu nanegereye kandi navuga ko no ku mashuri yenda twatangiye rimwe kuri university turangiza hafi rimwe ubwo navuga ko ni umuntu akurikiye nari muzi ntekereza ko no mu butegetsi bwe yego ni PSD ku izina ariko ni umuyoboke wa FPR ibi nabiboneye igihamya umunsi umwe nabwo yaje kunyereka ko FPR ikoresha PSD ubwo wari ambasaderi wigeze n'ubanza cyari gisuye ko ambasaderi Kimonyo James yaje ashaka Biruta avuga ko nawe ari muri FPR ari muri PS band ibintu bitangaje kumva ko Kimonyo ya mu PSD ari umuntu wevukiye muri Tanzania n'umukonyine babandi batazi sinazampunzi nabakonyi babandi bavuze kera cyane nibakomokaho no kumva ko yaza muri PSD wambwira uti umuntu agira akajya mu ishyaka ariko ntabwo bije kuko igihe cyarageze mu by'ukuri abereka yisubira iwabo abamwana wari waje kurahura yisubira iwabo yigira muri FPR nkuko bisanzwe yenda n'ubu yavuga ngo ari muri PSD ntabwo mbizi ariko rero iyo ureba Biruta na Nduhungirehe n'abantu babiri bari muri PSD ku buryo bunyuranye Nduhungirehe usigenda ibintu byo gushaka kugira ngo aganirize igifu cye agihagire ariko ubundi yagombye kuba yari afite amatwara ya tuvuge niko umuntu yagombye kubyumva yaba anyuranyeho na Biruta mu byerekeye kuba banagana kuri FPR harimo ihurizo hariya muri PSD FPR cyane cyane iyo ureba kuri abantu uko ari babiri Biruta na Nduhungirehe sinzi yenda uko bisesengo giye bijya bingora cyane kubyumva kuko mbita pesida kuri FPR umwanya kuko bashyira muri PSD ibyo byose nyine guverinoma ni guverinoma ya RPF urumva Kagame ntabwo ashobora kuba minisiteri imeze kuriya atizeye ko bazajya bakora ibyo bategeka ikindi nakubwira kuri iriya conference presse ya nyakubahwa perezida wa repubulika ni tekanye umutekano uhagije uretse nyine biriya ni gutera ushuma ku buryo hino tugashobora guhungabanya umutekano w'igihugu ngicyo uko mbibona ntabwo avuga ibyo bamubaza baramubaza rimwe agasubiza ibindi umutekano mu gihugu abaturage bari bambuga amasambu abantu hari umutekano amasambu gakondo iyo ahantu bavukiye bakagomba kuhasorera abantu nta mutekano abana b'abanyeshuri bigishwa n'abarimu badahembwa cyangwa bahembwa nabi abantu hari umutekano koko abantu bahatirwa kugura mituweli yajya kwivuza agasanga nta muti uhari ubu ni umutekano ntabwo ari ukuvuga ngo dufite imbunda dushobora kurasa hirya no hino ngo turasaba abantu bashaka kuvogera igihugu cyacu umutekano ugomba guhera ku mahoro umuntu yagira iwe njye niba ubona ko yakwita umutekano ariko ahangaha yenda bwana Celestine nashaka kukwibutsa ko Kagame kuva guhera ava mu ishyamba
ntabwo yigeze atekereza umutekano w'abaturage kuva we iyo avuga ko hari umutekano ni ukuvuga ko nta muntu urimo gutera u Rwanda ndetse we niyo arimo kurwana hanze ari abana b'u Rwanda barimo kurwana nk'uko bikunda kuba muri Kongo cyangwa se n'ubu ngubu bari mu biteraswa mu Burundi muri Kongo nyine avuga ko n'ubundi harimo umutekano akibagiza ko abana bagiye kurwana ababyeyi babo abafite ibyo bapfana bose nta mutekano bafite iyo avuga umutekano w'ubutegetsi bwe cyane cyane n'igihugu nyine avuga ko nta muntu urimo kugitera nacyo gituma yirirwa arwana hirya no hino niyo bitari ngombwa akajya gushoza izindi ntambara ariko ngo bagira ngo azirwanire hakurya y'igihugu cye igihugu kigira umutekano kuri we ni amasasu by'abaturage kuvuga ngo barahaga bararya barahaga ibyo byo ni nk'uko yabivuze avuga byerekeye byo gufunga imipaka yavuze ko ntabwo azabireka nyine ahubwo ibyo kuko we biri mu mutekano we niba muburiza kujya kuneka muri Uganda bazaba bamuje umutekano Kagame ni umutekano we n'igihugu ayobora ariko ku rwego rwa superficie atari ku rwego rw'abaturage aba turumvikana rwose turumvikana kabisa rero iyo avuga ko umutekano hari ukaba wuzuye ari wose tubyumva ukubiri uko byumva natwe nuko abaturage tubyumva bitandukanye ikindi kintu umuntu yakongera kuri iriya conference de presse hari nta bantu bamubajije yazirangiye ndahoramo ariko Celestine koko reka tujye dushyira mu kuri ninde wamubaza ziriya ngendo ngo ese yabisobanura ate kuko Kagame ibi tuvuga byose arabizi azi ko abantu babikritika uwabimubaza uzi ko ejo yagize conference aseka kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma nabyo ni des informations tubyumvikaneho kuko ntabwo yasekaga ari uko yishimye cyane niko yari yabiteganyije ko agomba gukonduza iya conference de presse asa nk'useka binyuranye na cyageraga yirakaza ntabwo rero umuntu ari gutinyuka kubaza icyo kibazo akakritika zirangenda akavuga ko zitwara amafaranga yari kumurandana n'ubutaka cyangwa sima bari bicayeho ikindi kintu batinye kubaza ni uko byaba byaragendekeye uriya mu minisitiri w'ibintu afite Dr. Sezibera ibyo rero ngubu hari Sezibera yabaye remplace ntavuze ntabwo tuzi yaba yarademisiyoniye ntituzi yaba uko byamugendekeye ntabwo tuzi amakuru batubwira ko bararozwe agihamye ubu ngubu abantu bose bari mu cyagati kandi ubanza aparama na famiye ye ubanza barayifunze umuntu ntabwo ushobora kuvuga ukuriya mugabo amereka icyo ni ikibazo amakuru bari bakwiye kumubaza icyo kintu icyo ni ikibazo kiba cyarabajwe n'itangazamakuru ryigenga kwivugira ibyaba bayigamba ntuvuge ibya Sezibera nsepa oya ikizamuye ni ikibazo gikomeye koko kuko abanyarwanda nka minisitiri cyane cyane w'ububanyi n'amahanga buriya minisitiri w'ububanyi n'amahanga kubera ko ibitangazamakuru radiyo uko agaragara ni umuntu ufite minisiteri kare yayindi igaragara kuko abanyarwanda bose baba bibaza ari hehe yakoze iki byagenze bite cyane cyane rero kumva ko uriya ngo yarwaye ariko leta ntigire ikintu bivugaho bigaragara ko bariya abanyamakuru bari bafite briefing yo kutabaza icyo kibazo iyo bafite uravuga briefing cyangwa une interdiction formelle iyo mvuze briefing hariya ubundi hariya bakubwira ko bagusabye kujya gutya ariko baba bakubujije n'ubundi niba bari itegeko niba byahindutse itegeko ryo kukubuza biba byarangiye bariya bayigamba na General Rusagara nabo numvise perezida arimo yishongora ku badepite bariya abadepite bamusabye ko yabafungura avuga ko ngo bamusaba gukora rimwe bamusaba kutivanga mu mikorere ya justice hanyuma ubundi bakavuga ko yivangamo bariya abagabo bazize akamaro ni inkotanyi zisubiranamo d'accord mais kuvuga ko ngo barega ibintu umutekano w'igihugu ntabwo ari byo
none se gukumva ibi turimo tuvuga ni guhungabanya umutekano w'igihugu Rwanda ngo baravuze ko bumvise radiyo itaho hanyuma bakavuga n'ibyo bumvise ivuga icyo ni icyaha koko gikwiye gutuma umuntu bamumanika cyangwa bamufunga imyaka 20 n'ingahe cyane cyane umuntu wabaye komanda wa brigade y'abaje Colonel Byabagamba cyangwa umuntu wabaye akafu militaire à Londres General Rusagara yabaye defense attaché à Londres wanza ari umwe mu ba intellectuel FPR none reba ukuntu bamugize ariko wa wundi bitwiringira we ngo yaramaze iminsi ari ku gateba ari mu kiruhuko none baramugabiye bigiye kuba yafite za universite utazi ibijya muri umuhanga cyane basanze sa contribution ari essentielle absolument ndiko imeze n'aba kandi la contribution ye aba izwi cyane abantu bazi ni kibeho gakuraje mutara wose amanuka iyo za Kibungo no mu mayaga ahinduka yarari kingira yose urumva se afite akamaro gakomeye cyane ku byerekeye umutekano afite akamaro gakomeye ku byerekeye umutekano w'igihugu none ejo bundi rero baravuze batigaruka ibintu byakomeye oui aho ubundi bwa mbere mbona representant atanga conference de presse yambaye kuriya yambaye iriya costume imeze nk'iy'abahinde y'abahinde cyangwa nacyo hari icyo byaba bivuga uwo muntu ahindura imyambarire komsa agomba kuba hari icyo byaba bivuga kuri twese asigaye areba du côté de Singapour Malaysia aho kureba wumvise ko muri iriya conference de presse ntabwo yigeze avuga neza bari abantu gihugu bamushizeho oya ahubwo yarabatatse rwose avuga ko bivanga kandi ibyo bakora iwabo badashaka abandi babikora ibintu bakora iwabo batifuza ko nawe yabikora ariko nyine ubwo babaye akaba yemera ko abikora mais sinon c'est pas un drame manipulateur utari wava aho ngaho nyine kuri icyo wari uvuze byerekeye iriya baruwa y'aba MPs bo mu Bongereza hari ikintu yayivuzeho bigaragara ko we kwa kundi adezinforma nyine mbere na mbere yahaye itegeko Minisitiri Businge kubasubiza ibyo birazwi Minisitiri Businge yabashubije ikindi cya kabiri bari abongereza bamwandikira ntibayobewe ko executive itandukanye na judiciary ariko bazi ko mu Rwanda byo ntibibaho ayo matandukaniro n'abaho ibyo bose bakoresheje ubwenge bwabo n'ubushishozi bazi neza ko ubucamanza imanza buca ibyemezo bufata byose biba byategetswe na perezida wa repubulika logique yabasabaga kwandikira perezida wa repubulika ko bazi ko ariwe dernier recours niyo muntu wa nyuma ushobora gufata icyemezo kikagira ingaruka nziza kuri abo bantu bashaka kuvugira biriya rero bakoze icyo bagomba gukora noneho Kagame muri izo information yerekana ko we akurikiza amategeko ko hari separation de pouvoir yerekana ko ubucamanza butandukanye n'executive butandukanye n'ishiga amategeko ariko mu by'ukuri ni ukumanipira nyine arangije yongera noneho ikintu gitangaje yataka ubwongereza ngo kuko butakurikiye ibyifuzo by'u Rwanda kuri bariya bameya ababurugumesitiri bari mu Bwongereza bariya bari rwa jenoside mubona niba ugira shebuja Celestin igira shebuja Celestin buriya ari burugumesitiri wanjye wajya hari burugumesitiri wa Ruhango wa Kigoma hariya wiza Kigoma buriya rero
ni ukuvuga ko ukuntu yabivuze yabaye nk'uwerekana ko we bagomba kumureka agakurikiza ya mategeko ya separation de pouvoir, ariko akashaka ko nabo bije noneho bakabyica, kuko urubanza rwabariye kuba u Rwanda rero rwarabaciye urubanza ibyo bavuga ngo babonye ibimenyetso n'iki byose. Urukiko rwo mu Bwongereza tuzi neza ko rufite ubwigenge, bwabonye ko ibyo bimenyetso bidahagije, bwabonye ko ibyo birego barega bakurikije abahamagaye batanze ubuhamya bidahagije, babagumisha hariya muri iriya situation. Kagame rero sinzi ikintu yumva kimushifona, kuko niba yemera ko ari igihugu bigendera ku mategeko, ntiyemere ko bikurikiza amategeko yabyo nyine. Agomba kubyemera nawe agahera ku mategeko y'u Rwanda ariho, nubwo atamenya uko ameze kose ko nayo akwiye gukurikizwa, kubera ko kiriya kintu cya separation de pouvoir Rwanda tumva icyo bivuga. Reba nka separation de pouvoir ziri hano aho turi muri Amerika rwose. Le chef de l'exécutif est en difficulté kubera kwica amategeko. Kwica amategeko ntagire utinya kuba yavuga ati ari amategeko ya Kinyanga wayahonyoye. urumva perezida wacu, perezida Kagame ni imana mu Rwanda, ntabwo ari imana y'u Rwanda, ni imana mu Rwanda. Ashyiraho amategeko akayakurikiza uko ashatse kandi akayakura uko ashatse. Ni law giver, law enforcement, akaba na judge. Urakoze cyane kwibutsa ukuntu ari imana mu Rwanda atari imana y'u Rwanda, kuko abakecuru bakeka ko ari imana y'u Rwanda kubera ko urabarenganya, kubera ko babashyizemo ko bagomba kumusingiza. Bazi neza ko ari n'imana y'u Rwanda, ni imana mu Rwanda niko yiyumva. Akiyo mana mu Rwanda rero ikaba muri kino gihe ifite izo ntambara irwana cyane cyane ku byerekeye ibinyamakuru bikomeye. Tugaruke kuri kino kinyamakuru cya The Financial Times, aho cyanditse kivuga ko bafite ibimenyetso rwose ko yaguze iriya spyware akayicomeka muri za telefone z'abantu batavuga rumwe, tukoresha iryo jambo, batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Kagame akabihakana ku ruhande rumwe, ariko akanabyemera ku rundi ruhande rumwe. Sinzi niba bumvise ukuntu abivuga, hari ukuntu yemera neza ko ari umunetsi wa kabutindi, ko rwose aricyo kintu, ibyo arabyemera ngo ni guilty, iryo jambo yarikoresheje. Noneho ariko ku rundi ruhande akavuga ko ayo mafaranga iyo spyware yatwara igihugu cye kitayabona, ndetse akanadivertisa abantu avuga ko afite ngo yashyira mu burezi. Ibyo byo ni ukubeshya. Wowe wumvise hariya gisobanura ate bwana Celestine? Yababeshye kubera ko bigaragara neza ko afite ukuntu yumviza. Hano abamaneko babyita ko ari surveillance. Ukuntu akora surveillance ku batavuga rumwe nawe. Ibyo birasa nawe rero arabyemera ko afite ubundi buryo rero nta bantu afite bizwi inyuma y'abo bantu, ni ugukoresha ziriya spyware Rwanda yitwa Pegasus. Pegasus rero bariya bayikoze bo muri Israel, bamenye ko muri Israel barayicuruza nta kibazo, kandi rero hafi bakayimuha. Kuko we arayikeneye, afite paranoia, akeneye kumva uretse n'ibindi ngibi turimo tuvuga, akeneye nko kumenya ibyo twaba tuvugana ku matelefone igihe tutari kuvugira kuri radio. Ariko se twumvikane, yenda twemere ko abikeneye, ubushobozi bwo kugira ngo abipfubye bwo bungana gute? Kuko hari igihe ndeba nkasanga niyo ndeba nk'iki gihugu turimo, iyo bakubwiye ngo hari umunaneko uje, ngiye ntekereza ko umunaneko aje ahangaha namumenye, namuha umupolisi wa mbere twahura kandi namutsinda. Afite ibuhe bushobozi? Ngiye nibaza ko nk'umunaneko waza ahangaha ukamumenya, umuzi neza utamubeshyera, uburyo bwose ni ukuhamagara umupolisi ukamubwira uyu muntu yazanye iterabwoba hano, yazanye ibintu bidahuye n'amategeko y'igihugu cyacu, uwo mwanya bamushyiramo minota bakamujyana.
afite ibuye bushobozi bwo kubikoresha cyangwa n'uburyo bwo gutera ubwoba kugira ngo abantu bakomeze bagume muri icyo gihe we icyo bashaka ni ukugutera ubwoba kugira ngo udagadwe ibindi umushyitsi none se rero nk'ibintu bakoreye Professor Munyakazi Professor Munyakazi bajyanye bakamujyana mu manza turiya mu Rwanda bakamujyana iwabo banza hiti Kayenzi abaturage bose bakavuga ko ari umuntu mwiza bamwe bakavuga ko iyo ataba uriya mugabo yazize ko yari arimo asobanura dans les universités za hano asobanura ko iriya jenoside mu by'ukuri yatangiye n'abariya rero kandi ntashobora kubyanga ibyo biroroshye kuko biriya bintu raporo ya mbere yatanzwe na mushiki wabo yumvise Munyakazi muri University ya Delaware hariya niho bari bahuriye nawe icyo gihe mushiki wabo yari atari umuntu wa FPR ariko yari arimo gushakisha ukuntu yakwinjiramo yari afite ubundi buzima twebwe tuzi kubera ko tumuzi kuva kera na nyuma yaho ubwo rero niyo watanze iyo raporo ya mbere noneho amucomekaho barashyitse ko Munyakazi yari yaje ku buryo yagomba gusubirayo ariko agahitamo ajya kuza rwose iminsi ibiri twari twabonanye hanyuma byari ibintu hagati yacu tunaziranye ariko icyo yazize ni ukubera ko yari atangiye kuexposa ukuri ndibuka ko twigeze no kubiganira mvuga nti yenda wagenza amaguru makeya Munyakazi rero rimwe na rimwe yabaga ari afite ukuri kwe yakomezaga pusa aravuga ati ndakomeza byaje kuvamo ibiriya byavuyemo ibyo byo ariko yazize ukuri kwe yavugaga ibyo gusa ahubwo umuntu yibaza ukuntu leta za hano nazo zirarushya ntabwo yabikoze atari yabona ibyangombwa iyo ari nk'umuntu wari wabonye nk'igice cyari cy'ibyangombwa nta kibazo yari kugira aho ngaho niho habaye ikibazo gikomeye ubwo tuzabigarukaho ku bundi buryo ukuri kurarya cyashobora kubyangana gutegereza birumvikana ndamwumva rwose ko twaraganiraga ndabizi sinzi umunsi pays occidentaux barimo Amerika nibumva barabizi ko kiriya kintu bita ngo ni jenoside yabanje kwitwa jenoside hanyuma n'itsembatemba itsembabwoko n'itsembatemba n'izina amazina au gré des intérêts et des circonstances abantu nibamara kumva ko buriya bwicanyi yari decision d'état major ya RPF kubera nigeze kukubwira mu kiganiro twagerageje gushize nakubwira ko la demographie uko u Rwanda rumeze ubu nuko rwari rumeze kiriya gihe ntabwo byabemereraga kuba bafata ubutegetsi ngo babwegeze nk'uko babufite ubu ngubu devant les faits les données démographiques zari ziriho ari iz'abatutsi bari à l'intérieur du pays ari n'iz'abahutu yari ngombwa ko état-major yabo yagishije ko agomba gupfa le plus possible kugira ngo ubutegetsi bwashobore kwicara ngo buganze uzi ko memo hagati yabo hari deux écoles hari abashaka nyine ko ubutegetsi y'abari ubutegetsi ubwicanyi systematique n'abandi bashaka ko bigenda gahoro habasimo sensibilisation ahubwo ubutegetsi busangiwe bwigenwa yashaka ubutegetsi busangiwe bon bwana Celestin reka yenda tufata kandi karuhuko hanyuma tugaruke ku ngingo ndashaka ko tuvuga ku ngingo ebyiri aho Kagame muri iyi conference de presse ahakana abanyarwanda bagize ikintu bavuga we akavuga ko atazi n'amazina yabo ku buryo butangaje navuganye nandikiranye na Himbara mubwira ntiwumvise ko umuyobozi wawe Himbara agomba kuba yaje uyu munsi twagomba kuba turi kumwe kugira ngo yahise ansubiza n'inyandiko nyine anyereka ibyo yagize hanyuma na Rukundo wo mu Bwongereza Rukundo agace ke karaye kageze kuri radiyo itahuka nabuze ukuntu gacomekamo hano ariko ibyo yasobanuye birumva umuntu yabisanga mu kiganiro cya radiyo itahuka
yarabisobanuye reka dufate akaruhuko k'isegonda imwe tugaruke ni iminota 3 y'akaruhuko hanyuma tugaruke twinjira kuri icyo gice urakoze Okay. Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Makonda babala, Wasafi jamala, Ngoma ni kopoko, leo ndani tokesha bobo, watasambatia kokomoko, moja baridi moja moto, mmechoka eti, mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki, kwenda jisomugile, sambamba, hapo vipi na bamba, ino gile, inatamba, bakutani kamutamba, wataweza kweli, kushindana nasi, hata wakiungana, matusi kututukana, Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Makiembe babala, Wasafi jamalao, Ati selema, ati cha selema, Mambini ngema, Bisi mwame tema, Amepoti bifu mseleleko, Amebaki masono neko, Kwanza kujagati, Kisha kuwashe, Cheza kama monkey, Kujo kidangi, tumewachapa, Akisomoki, Kimewanasa, Wana tapa, Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Majaliwa babala, Wasafi jamalao, Nuka ukipanda na ile shati na boa, Nuka ukipanda na ile buksa na boa, Jamani na boa, Mama na boa, Makano na boa, kuna basata, Kuna piga yote, Kuna piga yote, Iyo bona piga yote, Nina piga yote, Kale na piga yote, Nina piga yote, Momo na piga yote, Kubwe na piga yote, wera umuririmbyi rero Diamond Platnumz mu ndirimbo ye Babalao mu karirimbo keza cyane k'igihe gitoya yatunyirizaga nyine mwumvise ko aririmbo na Magufuli perezida wa Tanzania. Reka dukomeze navuga nti Kagame hari muri conference of press yavuze mw'abantu babiri, wa mbere ni Himbara abaza kurikira kuri discours ye ni ku munota isaha iri imaze gushira ku munota wa 25 n'amasogonda 41 niho yinjijemo izina rya Himbara, ariko atamuvuga avuga ati hari wa wundi ati wigeze kunkorera, ati muramwibuka wigeze kunkorera, ati yavuga mu cyongereza birumvikana, ati wigeze kunkorera, ati noneho ati ntabwo izina rye ngibuka, ati wa wundi ukunda kwandika ibintu takandika ku Rwanda, ati akayobya abantu, bon ibyo yavuze byose byonyine kuvuga ngo ntabwo yibuka izina rya Himbara kumvikana. Ni nagikwande navuze avuga uyu mugabo Rukundo nawe ari ku munota ku isaha imwe ku munota 21 n'amasogonda 11 kuzamura, cyangwa se ku munota n'iminota 23 niho mwabifatira. Nawe avuga ati
hari undi muntu muri babandi barwanya ubutegetsi bwacu baba mu Bwongereza. uwo muntu nibuka izina rye ati namubonye mu mashusho mbese ifoto yari yarayibonye atabakomoka mu mujyi aho ngaho mu mujyi hirya aho ngaho ariko se aturumva naterwa ubwoba n'umuntu urwanya ubutegetsi ari mu Bwongereza mu mujyi runaka ati uwo muntu nta nubwo agira akazi ati baramugaburira atunzwe n'ibyo bamugaburira ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukibaza uti perezida w'igihugu avuga ate umuntu un individu umuntu umwe perezida w'igihugu ubundi aba yambaye politike y'igihugu ajya guhangana no gushyamirana n'umuntu umwe wamugani un individu hariya gute? Icyo ni ikintu kitumvikana. Ese bivuga ko amufitiye ubwoba cyane? Ese bivuga ko aba yamusuzuguye? Sinzi niyo avuga himbara kuva ngo ntazi izina rye. Himbara n'umuntu bakoranye, n'umuntu umwandikaho buri munsi ku buryo buri munsi Kagame afite raporo we agomba kuba atabwira n'abantu ngo bayimusomere, we arabyisomera kuko biba bimwamfonsa kandi babivuga ukuri, kubera ko himbara za done zimwe zihabwa n'abantu bari muri leta bakoranaga, izindi akazihabwa n'iza institution zikomeye, Banque Mondiale, Fonds Monétaire, tout ça. Ni angava na za done ni economist. Ibyo rero Kagame arabisoma buri munsi. Uyu nguyu Rukundo avuga ejo bundi umugore yari yateye ikibazo mu buyoborere bwa Kagame ubwo bari bamufunze, Ubwongereza bukenterivuna umubiri ku mubiri, niko navuga buvuga ati niba twebwe tuje kumwirebera, bahise bamufungura kubera ko bamubwira ngo ko azajya aza yitaba, yababwiye ko azageze ko ntigeze aza kubiko ntabwo bari kubikora ngo barenge kujya ku Bwongereza bw'abategetsi. Ubwongereza bwari abategetsi uti murekure umuturage wacu. Kagame nta kuntu ari gusubizamo, maze ukambwira ko umugabo wari wakurikiranye dosiye ye, hari impapuro ze zavuye mu Bwongereza zikajya mu Rwanda berekana ko ari we, ubwo bavuga ko umuntu atamuzi gute. Bwana Celestine, komantere zawe niziya aho ngaho. Kagame akunda kuminimiza abantu. Uravuga gahoro egera ntabwo twumva neza. Perezida Kagame akunda nko kubapfobya abantu. Yego. Yibaza ko ari nabo. Uzi ko uyu Liyetona Abdul Ziriza wanditse cya gitabo nawe yavuga ko atamuzi, ati hagiye yitwa Ruzindana ibintu nk'ibyo. Iyo yavuga ko atazi na himbara, rero undi muzumva avuga ko nabyo abagamba atamuzi. Ko Roza wacu nawe ko atakimenya izina atamuzi. Naho ibyo bintu ntabwo byagukanga, birabikubwira ahubwo ko le président aba afite des informations précises et détaillées kuri abo bantu. Hanyuma bakabeshya ko atabazi. Ko abamaniko bakwigenga abamaniko bakeneye na nguriya nyine uyoboza igihugu yakoresheje ibintu ngo yita intelligence. Ntabwo ari bishya, akunda kubikora. L'intention yabyo ni ukugira ngo apfobye uwo muntu, avuge ko ari umuntu infinite y'itavuze, kandi afite amakuru menshi yihariye kuri uwo muntu. Icyo nagusubiza umuntu amufiteho amakuru arambuye ariko akabeshya ngo ntamuzi. Murakoze cyane. Rero nuko abantu bose bari hanze bahimbara, ba Rukundo n'abandi bose, nawe nanjye, kuba tuvugira hano hanze ni ukuntu mu Kinyarwanda umuntu yagita rebuke ikomeye ku butegetsi. Buriya butegetsi bavuga ngo ni ubutegetsi bwiza buri muri Afurika, mu Rwanda n'ahandi. Ibihugu bifite impunzi hanze biba bikwiye guceceka, kubera ko kugira impunzi hanze byerekana ko uri umutegetsi. Uburyo bene wanyu, bene igihugu bawe baguhunga, ibyo rwose nta ku buryo budasubirwaho. Ni nk'urubanza rwaciwe
udashobora kujurirwa birerekana ko ubu uri ubutegetsi mubi ukwiye kuvaho nicyo nagusubiza kuri iki kibazo cy'abantu ugize neza bwana Celestine kuri icyo kintu ugarutseho cy'abantu cyo kuvuga ku bantu bahunze buriya butegetsi kandi nicyo aya maradiyo tuyashyiraho icyo kintu cyari kibuze nubwo ariko abantu bajya bavuga ngo ko amaradiyo ari menshi amaradiyo ahubwo ni makeya cyane kuko yewe numva ko igihe umuntu umwe wese adashobora kuvuga ngo ijwi rye rigere kuri buriya butegetsi hakwiye cyano abantu banyuzamo ibitekerezo byabo n'amajwi yabo akumvikana cyane cyane iyo bavuga ikintu cy'ukuri aya majwi tuvuga Kagame aranabeshya yigeze kubyivugira avuga ati jewe biriya by'intwara ntacyo bintwaye ntabwo mbitinya ati ye ntinya abantu bandika bakanavuga ibyo koko ni ukuri urabona umusaruro urimo kuva muri ibi bintu dukora nubwo abantu rero bavuga bati ntabwo byihuta ntabwo areka kwica abantu biki biriya no kwica abantu nabyo biri muri desespoir wa mugani bagomba kubona ko harimo herekana ahubwo intege nke cyane ubundi hari umuntu ubutegetsi we bwahamye aba yaricaye akaba yicaye mu rugwiro aturunda ukuboko ku kundi atirwa ahangayikishwa no kujya kwica abantu no kugaba ibitero buri gihe wumva ko ujya kwica abantu ni ukubera ko afite impagarara mu mutima we ntabwo umutima we utekanye kandi nta kuntu batekana tuvuga ibi bintu abantu bose turabyavuga mu kinyarwanda ariko babyandika mu ndimi zinyuranye ibihugu urabona ukuntu ibihugu muri ino minsi cyane cyane muri uyu mwaka ujya gushira 2019 ibihugu yenda bitari ku rwego rw'ibihugu by'ubutegetsi bw'ibihugu ariko noneho muri kuri za organisation na za institution zirimo cyane cyane ibinyamakuru bikomeye byagarutse kuri kiriya gihugu byagishyize mu ndorerwamo yabyo ibintu byerekana ko niyo ukanze mu binyamakuru byo muri Afurika noneho usanga ari ibinyamakuru byanditse bati wa muntu batubwiye ko ari ndashyikirwa ahubwo ameze nka wa wundi wari ufite wa mugabo munini wari ufite base y'ibinonko aroroshye cyane icyo kintu ntekereza ko tugomba ahubwo no kwihanga tugasobanura aba bana dufite abana bari ku mbuga usanga ntiwabarenganya uburere bahabwa n'ubuntu bwa FPR no kubungabunga ubutegetsi batabuvamo noneho bakitiranya bakababwira impunzi bakababwira za mpunzi zo muri Uganda za zindi zahungiye iruhande rw'u Rwanda zitari zifite ubushobozi mbese impunzi za kera za zindi zajyaga zitora umurongo kuri HCR bakibagirwa ko impunzi z'iki gihe ni impunzi moderne zifite ibikoresho moderne abantu bize ufitemo abadokiteri ufite maîtrise ufitemo abafite ingeniora abantu biwe bari hanze y'igihugu babura guhangayikisha igihugu gute barababeshya ngo nimubiteho ngo Kagame wumva ko ibintu byose bigaruka ku bintu byo kurya ngo bariya ngo basabiriza ibiryo tekereza ko ubona atekereza ko wowe bwana Celestine usabiriza ibiryo namenye ko ufite akazi kagutunze kagaragara gakomeye ugaburira umuryango wawe uri umunyamerika ujya gutora ufite kuhamagara MPs wawe mukavugana ibyo ntabwo abyumva kubera ko nigeze ijya ukazi yo kubimenya wa mugani ntabwo abizi nta nubwo anabyemera ahangaha yenda dusoza kuko tugiye kwinjira mu kindi gice cyerekeye porogaramu tugeze rwose ku isana nateganyije ndumva naguha umwanya tugasoza kino kiganiro twagiranye kandi nkangushimira ko umuganda waduhaye ari umuganda abanyarwanda bapresiya kandi nkagusaba ko wagiye hora ubuduha reka nguhe iyi minota yo gusoza bwana Celestine Nsengiyumva ndashaka ko wampaye ukaje kugira ngo ugire icyo uvuga kuri iyi radiyo biravuga nabi ariko sinzi yenda kugira ngo uyu musozo abantu bawumve birimo kuzamo amakaraza reba ukuntu nagira ngo ushimire yego umwanya wo kugira ngo ugire icyo mvuga kuri iyi radiyo mbwira abanyarwanda batwumva hirya no hino nta magambo menshi mfite yo kuvuga icyo nshaka kugira ngo dusorezeho ni uko
tugomba kwankuraja tugomba gutera ishyaka abanyarwanda kugira ngo bashake ukuri kuko ibinyoma bibayoboye ntaho bizabageza u Rwanda bakeneye kumenya ukuri kugira ngo bategure ejo hazaza naho uriya mugabo agumya kubabeshya ni ukugira ngo arambe ku ngoma kandi abanyarwanda bakeneye ko avaho kugira ngo hajyeho abandi bajyeho amaraso mashya ibintu atakoze akiri umusore ntabwo yabikora ubu ngubu ari ntagatege ubu ngubu asigaye yirera mu ndege kugenda mu ndege ntabwo ari bibe kumenyekana ku isi yose ko uri le président d'un pays pauvre qui voyage le plus mu isi uhora wirukanka hirya no hino bitagaragara ikikwirukanka icyo ari cyo bikwiye kumvisha perezida wa Kagame yumvise ko byaba byiza gushaka ukuntu yavaho akajyaho abandi kubera ko ibyo ashobora gukora yarabikoze nta bindi ashobora gukora nta bindi imbaraga yari afite zaragabanutse ibintu byo kubeshyira abaturage ngo bamusabye kugumaho ikintu cyaragaragaye rero aho tugeze nuko abanyarwanda bakwihatira gushaka no kumenya ukuri uko ari byo byazabafasha mu bihe biri imbere kugira ngo bazabane neza bamwe n'abari mu buhunzi nabo batahe n'abandi bose abanyarwanda basabane kubera ko uriya mugabo niwe wabuze gusabana ubuza abari hanze gutaha niko intwara asigaranye ni ukujya kubashimuta ubundi akajya kubakiriza mu mashyamba y'i Kongo yarashoje umugezi wacu avuyeho agomba kuba akabazo tekinike abaye ariko ndabona aracyahari ni umuntu wari umpamagaye bihagarika kominikasiyo n'ibyo ariko nari ndangije yego ndangiza abanyarwanda bakwihatira kumenya ukuri kuko ukuri niko kuzaduhuza twese tukongera tugahoberana nk'uko byari bimeze ibyo navuga rero ndabifuriza weekend nziza urakoze bwana Celestin Nangeka nkwifuriza weekend nziza kandi ngushimira ko buri gihe udukubita ingabo mu bitugu iwe n'umwanya ahasigaye nkwifurije weekend nziza ukomeze uryoherwe tuzongera duhure mu minsi ije urakoze cyane